Ahangaha bakavugana hose. Ushaka mabuja cyangwa se ushaka boss cyangwa se ushaka nde? Ndashaka mabuja, nta kibazo, nta kibazo. Mbe nongeye kwakire. Erega hano badutoje kwakira abashyitsi baje. Murakoze, kamufashe. Ubundi Kamufashe. tukabona- Murakoze, murakoze, bandebere. Mabuja, mabuja ntiyaba yajyanye n'umupapa ahangaha ari we boss wanjye hano. Mabuja! Mabuja, mabuja, mabuja! Niki kumamagara gutyo do? Ya! Hirya hirya. Sheri, iminsi myinshi. Uraho neza? Ayiwe, ayiwe, ayiwe. Uraho neza? Nari mbakumbuye, nimuzane mbakire. Ni cyo kibazo? Dogo. Ese ahangaha hari umuntu umundi muntu? Ya, uriya ni umukozi. Urakoze, Sheri. Oya, oya. Mbabarira, mbabarira, mbabarira. Mbabarira, mbabarira. Byatangiwe, mbabarira, mbabarira. Mbabarira. Reba hano. Sheri. Mbabarira. Impeta wanyambitse si ngiyi yigeze iva mu rutoki? Si ngiyi mugabo bwiza? Mbabarira, mbabarira. None Ese uramwazanye n'iki no? Mbaho, mbaho. Sheri. Mbaho, Ni cyo kibazo? Rudambara! N'iki? Ni Umukozi n'ibyo akubwiye. Umukozi n'iki? Ni umukozi. Uriya n'umukozi nazanye, urabona ko None- ntabwo twari twazana amazi, byaramvunaga, arahita azanye umukozi ngo ajye atuvomera. Niba ujya no kwahirira inka, hari ikibazo uri kubishobora. Njyewe naje ahangaha. Amakuru yose nayafashe. Nereka- Kuva muhire yarangiza kwiga, nta buri bongeye gukora muri uru rugo. Ni ukwirirwa atembera, ni ukwirirwa mu makayi, nta kintu na kimwe agifasha. None ubwo ese muri ino- Noneho Gilbert, rya Gilbert byo uretse kubimbaza, we rwose bubyihoreye. None se basi amakuru y'iminsi. Ariko Sheri, Amakuru y'iminsi, Sheri. ko nagukundaga, kuki Waranyanze. wazanye abagabo ukandeka kandi twakundana? Ah! Ugere nawe uzana umuntu ungana kuri uriya ni umukozi, ugere nawe uzana umuntu ungana kuriya ngo ni umukozi. Karisha basubiza. Yaba umukobwa ariko yabisobanukiwe. Umuntu watunga urugo ukamuzana iwanjye mu None rugo. nari kuzana umwana udashoboye imirimo. Nari kuzana umwana udashoboye akazi. Azajya uriya Hey, gutwara. uriya ashoboye akazi nyine ako nakwaga nagakora nyine ubu. Ariko Rwema yarahindutse. Hari umugabo twumvikanaga tukaganira neza, kuko ufite amahane. Amahanga abyara amahane. Mugore mwiza, ubwo nagukundaga, mugore mwiza. Ah, nari mwiza kera. Mugore mwiza, ubwo Oya. ubwo nagukundaga. Ese nawe urebye Okay. nawe. Ikibazo ni umukozi. Ikibazo ni kimwe. Ikibazo abona umukozi, ndagera ahangaha ngo ntabwo ndi umugabo. Ese ko nta hasi nitwe umugabo? Kuko mubwira ngo ntabwo uri umugabo. Umukozi wazanye ntabwo ndi umugabo. Niko akubwiye. Icara uruhuka mugabo. Reka mbwira. Umukozi yakira umugabo. Rudomoro. Rudomoro akomeye, ntabwo uri umugabo hano. Ndi umukozi ushyomoka, uriya mukozi arashyanuka cyane. Nta n'abantu bakigenda ahakorera uriya mukozi. Uje hano wese aramusuzugura, nta muntu yubaha, nta muntu yumva. Mbese ba bagabo b'inshuti zawe bose bazaga no kureba uko twaramutse. Nta n'umwe ukigera muri uru rugo. Kubera uriya mukozi. Ese uriya mukozi ubundi buriya ni icyo wamwirukanye akava muri uru rugo? Ikibazo, mfite imbaraga niba ushoboye akazi kawe. Si imirimo yo muri uru rugo. Ushoboye akazi kawe. Ndamwirukana, tuzamutwara ukwawe. Ukora Ahubwo iki? amakuru y'iminsi. Byagenze neza, urugendo ni amahoro. Ewe Sheri, Murakoze, Sheri. ndakubabariye aho ngaho. None se ntukajya urakara. Ariko ni nabo bari. Mwana we, nkwakirize iki? Amazi. Mugabo mwiza Rwema, ntabwo wigeze unywa amazi. Ngama agatama gahiye ntacyo. Ugera uvuze agatama gahiye. Wa mugabo. Ariko njye mbwije ukuri. Mbwije ukuri pe. Ariko wanyweye amazi mva he? Ariko nyine impamvu navuye kure, nagira ngo wenda ninywera nywe amazi. Ariko mena akantu wenda gahiye ariko. Reka nze ndebe icyo mwakiriza, mbwire na Rudomo. Kamwe kanyankunda. Mumenyeshe n'uburiya ntazajya kumusuzugura umugabo. Kamwe Naho nyankunda. Sheri rwose pe. Nta mugabo nazanye, nta mugabo nari gukuramo impeta. Ndakubaha, urabizi. Ese yongeze ubundi Ariko yunze. nari nkuzi. Ariko nanjye nzi ko byahindutse wenda. Oya. Reka. Sinahinduka, ahambana n'abahungu bawe. Mbana na Jire na Muhire. Nta wundi muntu mbana mu rugo, ni uyu mukozi. Ibindi andi makuru. Ngamba ako kantu. Ndaje chéri. Ako kantu ni nkasome n'ubundi. Rudomoro. Odori ya hano nayo imaze no kuyihaga. Injira. Aho sinywa amazi. Hirya sinshira simira dodori. Ramubaji. Dukunda abagore. Ngira ngo urakizi, naje kureba umukobwa wanjye. Umukobwa wahubitse hano. Kubaka amakuru afatika. Abanyamakuru. Kuko aribo cyangwa atari bo. Icya mbere ni uko nyafite. Icyo nkeneye ni umwana wanjye. Reka da. Arahari ntahari. Umwana wawe arahari ntahari. Ariko nimubona yabaye nimubona koko. Yego. Ah, harya umuhungu wanjye njye wari. Umuhungu wawe se ko yaje kuntwarira umukobwa? Njyewe umuhungu wawe nigeze nza kumureba hano? Cyangwa yantwariye umukobwa? Umuhungu wanjye agutwara umukobwa. Njye umuhungu wanjye atwarwa n'umukobwa we. Ahubwo nanjye ndashaka umuhungu wanjye. Reka nawe. Kandi ikindi cya kabiri, Rwema dodori dodori ya buri munsi. Umva nkubwire. Yayihaze. Utazatureba ngo turayi. Nawe mugore Duciye wubatse mu bugufi. rugo rwa Rwema. Utazareba ngo duciye bugufi. Ariko burya ntanagukoramo. Uranyumva? Shaka umukobwa wanjye. Aho se uratuzi? Yagize ate? Uzi yuko ashobora gupfa nawe ukamukurikira. Ese ubundi kariya gakobwa Urabizi neza wowe. Inyuka. Wanamukurikira. Asoni. Kariya gakobwa kadafite isura, katazi Erewe. katagira urakasirwa kwa Rwema. Umva gabanya amagambo hano. Asoni, umva hoda uzamenyerewe, umva. Mbega impamvu, mbega jire ngaransabye we, mbega umwaku so ubu ngubu ni iki nacumuye koko? Mana, ubu se ninde umpamagaye ubundi we? Ibi nabyo ntibintera n'umwaku. Mbega imbwa ngo iransebya, iransebeje, mbega we, mwene Ravunesi koko ndasebye. Ese kandi tuzi utabaza, ubaye iki? Ubaye iki? Ubaye iki kandi se wowe? Mbwira. Iriya mbwa ngo iranyicundira aho mwene Imbwa? None reba inesheje agaciro. Ese kandi ko nzi ko wari uri mu mago imbwa, kandi muhuriye he nazo? Muhuriye nazo ko nanjye mfite umubabaye? Hari si gufata ifumbire yo gutera mu gishanga. Ifumbire ntiyaje se? Imbere yaraje. None yambwiye ko yaje. Yebe. Oya, ya NPK iriya ya mbere dukoresha tubagaye bwa mbere. Irakenewe kugira ngo ubuhinzi bugende neza. Uyu munsi ntabwo mbwira ntagiye kuyigufata. Irakenewe, irakenewe. Azanarangara asanga yarashize. Dore nabonye abantu benshi banirwanira. Nubwo nateye inyuma y'abandi, ariko ifumbire yo ngomba kuyifata, azashiduka yaje. Ni karibu. Muraho neza. Muraho, muraho. Mwiriwe neza. Yego. Ni amahoro? Yewe, ni amahoro. Nanjye ni amahoro. Meze ute? Ni amahoro nanjye. Unywa ku nzoga? Ndanyakunze. No kunywa ku rwagwa? Nta soni. Hanyuma rero muze, njyewe nanjye. Natembereye ngaha mu rugo, nari nifuje kuza kubaramutsa. Nkaba nanjye nturuka aha hakurya, ndaza hari agakuru keza, hari umuntu yakambwiye. Mama, maze kugera ngaha rero, mu mazina y'ababyeyi banje bahise Bukeye Neza. Ubwo rero nanjye hari umuntu yambwiye yuko ngaha hari umuvandimwe wanje mwaturaguye. Umuvandimwe wanje ni ukuri, niba mwaramuntoraguriye mukamushira ngaha, mwarakoze, nico cari kinzanye. Yego. Umuvandimwe wawe? Yego, hashize igihe naramubuze. Yari umukobwa w'inkumi, ariko araba inkumi. Umwangavu, mu Rwanda tumwita umwangavu. Oya, ntabwo ari umwangavu, ntabwo ari umwangavu. Tuvukana kuri Ni papa. inkumi. Ni inkumi. Ah, umwana se yitwa nde? Yitwa Nimubona. Nimubona. Hari umwana mfite maranye imyaka 4, tumumaranye imyaka 4 n'uno musaza, tubana n'umwana wacu. Sinzi batubwira se ko nta bene nyina agira, ko atanabazi. Mwamunyeretse? Twarangije no kumushyira mu mubare w'abacu. Ariko mwakoze neza, nanjye mwamunyeretse nkamureba. Tumukwereke? Yego. Ubu aba ari mu gikari mu mirimo nk'umukobwa. Yego. Aratetse. Yego. Muzane umurebeho. Yego. Genda umuzane. Angiye kumutuzanira. Aba wese koko wumva icyaka kidashira. Nta kibazo dufitanye. Ndamuzika ni umuvandimwe wanjye, mwana we. Paul, ngaho Paul. Paul, ihangane. Izo mwasize muraherutse zuzuye. Ariko ntacyo ndayinywa mpaka wenda n'ubundi nawe sineze kuzongera kumubona. Nawe kuzaba mu rubavu rwanjye, nzasimbuza nyine icupa, nta kundi, c'est fini. Umukunzi wanjye mubure koko, ariko nzashyirwa amenye neza ikintu cyatumye apfa, kuko nta burwayi nari nzi yari afite. None rero bashobora kuba baramukambaniye agapfa rwose. Ese wa musore wagiye ugerageza ukamanyira? Barumana, byihorere wowe, icyo ushinzwe ni ukumpa inzoga, nta kindi, nanjye nkakwishyura, siko bimeze? Njyewe umpa amafaranga ngenda nguha inzoga, nta kibazo mfite. Rwose njyewe nifite ibibazo byanjye byo ku mutima bindiho, ihangane rero rwose sumvangire, ahubwo mbabarire unyihere inzoga ninyikwaka, izi ndi kumva ntabwo zirankoraho neza. Ariko oya, ubanze ugabanye inzoga, kuko inzoga urangije kunywa ni nyinshi. Banza urebane n'ibyo bifite bisohokera aho ngaho. Ntuzi imwe yonyine koko? Si mitsingi imwe n'izi ntuzi n'ibi byuma koko? Ubwo se zino nzoga ni nkeya? Natari nke zona ntazimazemo. Umuntu w'umusore nta Urabona hari iyirimo, reba ko itashizemo, urabona hari iyirimo koko? Mwiriwe abana. Ufitemo fanta? Nzayinywa ariko ntihahana. Umva, barumani. Yego mama, ishobora byose. Mitsingi ebyiri. Niko Jibe Bayambere, banze yawe. Uretse gato maze mvugana n'uyu muhungu. Mama yaramushatse aramubura. Nzanira ziriya Yewe musore. z'umweru. kunywa wicare baguhe. Uzi mama igihe yakuburiye, uwo mama yararize amarira arira na Nta bazi ko rusaku wapfuye nkeneye, nawe uracyari nta muzima. rusaku nkeneye. Niba ushaka ko baguha, icara aha ngaha ndagusenyera. Oya, ntabwo ndi bwihangane pe. Ndebera umunara urabona atarasunze atavambaga cyangwa izindi nzoga. Ese kariya arimo kunywera? Bakubwire madamu, izi ngizi ntabwo ugomba kureba, iyi ni kire yanjye. Umva nkubwire. Niba ushaka ko baguha, Iyi nkuru icara ntabwo hano. ndi buyihanganire pe. Ubu ngiye kugenda mbwira mamaye ko nakubonye ahantu, kuko igihe amaze arira ni kinini. Ntabwo se wambabariye ko wambwiye? Uzi igihe yaguhigiye? Yarangiza imisozi arirukanka atanga Basi, itangazo basi, arakubura. genda, None genda. uri aha ngaho umeze gute? Ntabwo nabyihanganira. Kunyongerera icyaka. Oya, iyi nkuru ngiye kuyivuga, ndagiye ahubwo. Kunyongerera icyaka inyaruka, genda. Barumani bari abantu bajya baza batagendwa na kamwe kubera iki? Jewe niba ndi kunywera yanjye nanjye. Ah. Nari mbizi. Ah. Sinyinywa amazi, sinyicira, sinyimira, he, dodoriya hano. Urinde? Inji. Hey. Hey. Mama Shaki, ni wowe? Ni njyewe. Uraho neza? Nda winyihobezwa di. Gusuhuza utabishaka? Winyihobezwa uyu munsi. Agahu karahura n'umunyutsi. Bite se Nta kandi? soni. Ejo amazi Ejo nagiye hari kunywa. iwawe umefiye ngo ni uko umugabo wawe ngo muri Tuvugane muvandi. Tuvugana iki? Ndakwanga. Tuvugana iki? Ndakwanga. Umwana wanjye mumugize ingoroji, muramwasamije, mugize ikirahure, Ingoroji? murarangije ngo ntabwo ngo umukobwa wawe ngo yabana n'umuhungu wanjye. Nta soni. Igikomere yaje afite. Umwana wawe wukubise ataha ari kurira amarira. Umwana wanjye aramukubise, yarabuze umwana wanjye. Umwana wanjye amaze igihe yaburiwe irengero, shaka aba hano muri uru rugo. Umuhungu wanjye Uriya mwana amwitaho. Umuhungu wanjye adahari. Uyu muhungu wanjye amukubise ahuriye. Tugere ngo mumunyereke niba umuhungu wanjye yabonye. Yavuze ngo ni wowe wamukubise. Uriya ni umwana muto utazi kumva se cyangwa utazi kuvuga? Eh? Umuhungu wanjye. Ariko reka nkubaze mama Reka tuganire. Jini. Reka nkubaze mama Jini. Buriya utekereza ko ibyo nkorera abandi wowe byananira? Eh? Ibyo wankoreye birahagije, nta n'ibirenze kuri biriya nkeneye. Ibyo wakoze ese n'undi mubyeyi wibwira yuko nkwanga? Aho cana bugufi nkubwire. Ushaka kumbwira iki? Ikintu ushaka kumbwira ni iki? Reka twumvikane. Abagore nkamwe b'abatekamutwe ngenda barambiwe. Mubona hatekera imitwe rurimo. Ndakeka ubisobanukiwe neza. Umukobwa, uriya mukobwa ntibyari iyo utishimiye ko Jacques yaba umukazana wanjye. Umva nkubwire. Ndabizi neza. Mbona wahinduye isura, wahindutse undi muntu. Tuza chérie, tuza tuganira. Ariko mbona ufite akarimi gashya we. Umva nyine, uri kubona cya gihe waje ndi kumwe n'umugabo Oh my wanjye. God. Umutware wanjye nibwo yari akizi, nta kundi kuntu ari kubyitwaramo nshuti yanjye. Ibyo bihuriye hehe? Wagira ngo umugabo wanjye amenye ibanga ryanjye nawe? Ririya ni ibanga ryanjye nawe, nta wundi muntu ugomba kurimenya. Njye nawe tuzakorana 100%. Ku buryo wagombaga kunsuzugura? Nyine kubera ko reka Rwema yari ahari. Rwema se nyakwema imyaka maze adahari. Ntanucira umugabo. Umva, simutuke cyangwa Ntanucira murore. umugabo. Urumva? Umugabo wanjye ndamwubaha. Icyitonderwa rero, niba uzi ibanga dufitanye, Ndabizi. umwana wanjye agomba kugaruka muri uru rugo, Cyane. tugahiga uriya Wowe muhungu fata wawe. dushakishe uriya mwana wanjye, dushake Gilbert aboneke. Gilbert nimubona ntiyapfuye, nta wundi mukobwa ageze akunda mu buzima. Nimubona we, ibyo byararangiye. Byararangiye, twaranaho yarapfuye uriya, byararangiye. Ibyo byararangiye. Abahungu banjye bakoze ku ikarita y'isi, barasibye. Okay. Ikibazo Noneho- kimfite ni ikihe? Ko nta wundi muhungu Gilbert nta wundi mukobwa Gilbert yakunda utari nimubona bamusajije yarapfuye. Ariko ubundi Agomba kubana na Jacques. Jacques agomba kumbera umukazana akabyara abuzukuru. Ubundi reka nkubaze, ugira indimi zingahe? Ururimi Nk'urw'inka. Ururimi nk'urw'inka. Reka rero ndakubarira. Ibyanteye biriya byose ni uko Rwema yari ayaje, umugabo wanjye yari ahari, rero bidatahura ibanga ryanjye nawe. Ese niyo mpamvu Ariko wanyirukanye bigenza umwana gute? igitaraganya hafi yo kumumena umutwe? Bagita kwidefanda chérie. Nagira ngo Rwema atamusanga aha akamenya ibintu biri muri uru rugo biri kuberamo. Tugomba kubikora mu ibanga rye nawe. Ntabwo Rwema biriya binabizi, nta nubwo agomba kubizamo. Okay, noneho ngaho nsobanuriye umwana Ubu ikintu wanjye. tugiye gukora, tugiye gushakisha Gilbert. Umwana wanjye ariho, ntabwo yapfuye. Ntabwo twamushyinguye kameme. Tugiye gushakisha Gilbert. Gilbert naboneka, mugihe ni ukumwumvisha uburyo ki nimubona atateze kuzongera kumubona, yarapfuye. Yego. Yashyano. Simushaka no kumwibuka. Nanjye nshaka narangiza akore ubukwe na Jackie, nzashora amafaranga ndayafite, nta n'ibizi bizafata. Njye nzasohora amafaranga, ikofi ndayifite, tumene amafaranga, abana bakore ubukwe birangire, umwana ajye mu rugo, njye nawe twibanire mu mahoro. Ikindi kintu ushaka? Aha ngaha uransekeje none. Nta kibazo cyanjye Aho nawe ngaho ntacyo twagira. noneho umutima wanyororotse. Mwakiriza agaki se? Oya, ntabwo ibyo birahagije. Birahagije. Ahubwo dore inkuru mfite nziza, sibyo? Niba ibyo bihagije. Agaharo rudomo rakatwumviriza. Nabonye nyirampanga arumviriza cyane. Nabonye nacyo gishyana, ntazi ukuntu giteye. Rwema wararyamye, nta nubwo iyo yaryamye biba byarangiye. Okay, noneho reka ngende nshyire umukobwa wanjye inkuru nziza. Muturisha uriya mwana, ndamukunda, niwe mukazana wanjye, ntaba nyiriya nsobe mu rugo rwanjye. Nanjye Ariko reka sinzatuza. nkubwire, uriya mukobwa ngiye kongera mwohereza, bipange n'umugabo wawe. Ese urahita umwohereza Rwema atazi ibyo ari byo? Arasa nk'iki se muvandi muri uru rugo? Rwema uramubwira yuko nyine urabona abanyamahanga babana mu nzu, mubwate umuhungu wanjye yakunze uriya mukobwa, none Sinakubwiye ko tuzabara ati ako kantu. Umva, noneho barapanga imibano, buriya umuhungu wanjye gusa rero nubwo yabuze, ariko uyu mukobwa niwe umumara irungu. Tubu tugiye kubigenza gute? Tugiye kumushakisha tumuhe. Hari ikindi? Rwema ntagomba kumenya nimba ubona amakuru ye. Ese buriya urawamenya amakuru ye yaba ari ayo kumaza iki? Uriya ntabwo agomba kumenya amakuru ye habe n'amato, urumva? Ahubwo icy'ingenzi gihari ni uko Gilbert tugiye kumuhiga, ubu niwe muntu ubundi dukeneye, turi no gutinda. Ujya urahita umwohereza se aka kanya? Se waretse uriya mwana akaza akabagufasha niba no gukora amasuku mu nzu, Rwema Ariko wamugana akajya yibonekeza amazi akazanira Rwema, avuye hanze akazana akamambira, akamukura, akaza amuzaniye usiripa, mbese akabona nawe akamwiyumvamo ako kantu. Aha si inama, si iya mbere rega. Ako kantu. Gusa nitahire. Nimubona agushaka. Urangeneye pa? Eh, Kandi sinari ndakubura. Ngwino, hari umuntu ugushaka. Ugiye kumusuhuza. Data wanjye. Ni umuntu ushaka? Umuntu ugushaka ngo ugusuhuze. Uri bumumenye? Ntabwo mbizi. Numva umutima ukubwira ndetse ko ndi kumwe na Alina. Urugo turamaho. Oya, ni byiza cyane. Turaho uretse iby'iri zuba, ariko izuba ritari rya hose, ni impeshyi, nicyo gihe. Nico gihe cyane. Nimubona Nico gihe cyane. yari umushyitsi nguyu. Oh my God. None we, nawe uri umugore w'abantu. Ariko nibona umwana wawe. Ese muraziranye? Baziranye, yamuzi. Uramuzi? Ndamuzika. Ni umuvandimwe wanjye, mwana we. Ngaho Paul, ngaho Paul. Paul, ihangane. N'uyu. N'uyu nguyu kaka. Ahubwo Imana ibongere umugisha mwe mwantora umuvandimwe wawe. Muze, mwarakoze cyane. Imana ibongerereze. Ibongerereze uko byaba byaragenze kose, n'Imana yazanye ngaha. Ntabwo ari Ihabwe umuvandimwe. icyubahiro. Mwarakoze cyane. Mwatubereye ababyeyi. Yego. Imyaka 4 yose ni myinshi. Ni ukuri Imana ibongere umugisha. Ugakomera amashyi. Mana we, kawe ni umuvandimwe wanjye. Yego. Imana ishimwe. Muvandimwe, ntakuyoboye hano. Mwandiziye. Ni Yezu yanyoboye, aranzana no ngaha kwa muzehe, ariko amakuru barayambariye ahagije. Ngo Gilbert aracyariho se? Gilbert baracyamushakisha. Turi ababyeyi. Ariko nawe ntibibaze Twebwe ko turi ababyeyi bazamutora. bakira abana kandi bakunda abana. None se nzaguma mu bwihisho kugera ryari? Humura, bizogenda neza. Nimubona mwana wa mama, bizogenda neza, humura. Ariko ndaryohewe cane cane. Uje kunjana se? Ntabwo nje kukujana. Oya. Ntabwo nta nubwo nari no kukwemerera maze. Oya, ntari kuzima. Kuko mama uriya Ndakubonye. muhungu ambonye noneho yanyiyicira we. Oya, hako yaza kukwica wakwikumenga. Mwana we, niba mama baranzangaraje. Humura, humura, nimubona muvandimwe wanje, humura, humura. Mwana we, ndapfuye we. Humura mama, humura. Dore umubyeyi wanyitoraguriye n'uyu nguyu, niwe babyeyi mfite, dore ngaba. Imana imwongere umugisha. Mana nyagasani. Imana imwongere umugisha. Humura, humura. Uyu mwana rero tumaranye igihe. Uyu mwana twarangije kumwiyumvamo, nawe atwiyumvamo, turamukunda, twamushyize mu mubare w'abacu. Uyu mwana nta kibazo tugirana, ni umwana mwiza pe, ufite imico myiza. Ntabwo rero numva twamurekura rwose. Umusaza, njye mbaye ndagushimira ku by'Imana yaguhaye wakoze, ukantorera umuvukanyi wanje nimubona. Nayo kumugumya, ragira nk'uko wari uragiye. Ntiwaragiye hatemba, waragiye hateze. Umurere neza, umugumye. Rwose uyu mwana ahubwo ubu twumvaga tuzanamushyingira, tukamukorera ubukwe, tukamushyingira igihe cyageze. Oya, nta kibazo kumushingira, muramukorera ubukwe, nta kibazo na kimwe kizima. Jewe cyo nshimye, mbonye yuko yatowe n'ababyeyi bamushize mu bandi bana, nta kibazo na kimwe. Je nanjye ndagiye gukurikirana iby'uriya muhungu. Yego. Nimubona agomba gukorerwa. None se wowe urumva wagenda? Njya mugumana nawe. Rwose nibyo twakubwiraga. Uyu nguyu pe ni umwana wacu mwenyewe, ubu yinjiye mu maraso yacu, tumwiyumvamo kandi nawe atwiyumvamo. Data muzehe, ngiye uriya mugore n'ubundi yazanyiyicira. Urumva? Wigumire ngaha, ntuze ugende ngo akwice, ko Imana yaguhaye ababyeyi beza baragushira mu bandi bana. Nanjye ndagiye kubikurikirana, nce hirya no hino mpaka menye ukuri aho guhagaze. Ni ukuri. Gusa icyo nshimye ni uko watowe n'ababyeyi. Natwe pe avuye hano tukumva hari ikibazo yagize we kitari cyiza, natwe byatubabaza. Ni ukuri, nk'ababyeyi twari tumufite ubu ngubu, twaramutoraguye, tukamurera, tukaba tubana nawe nta kibazo tugirana. Rwose natwe hagize icyazamubaho nyuma y'uko avuye aha, natwe cyatubabaza cyane pe. Nanjye ngiye gutambuka ntaha mu rugo nishimye, mfite ibyishimo byinshi, kuko naho nzokumva nkumbuye umuvukanyi wanje, nzoza nze nanjye muri ababyeyi banje. Reka se kuvuga ngo ni nimuna wenyine, reka da, nanjye ubu ngiye kuba umwana wanyu. Nzoza ngana kwa data, kuko ngaha ni kwa data, ntabwo ari inyuma. Mwarakoze cyane. Mbwira nawe. Mwongere umugisha. Ariko nta gafunguzo wanzaniye? Agafunguzo se? Cyangwa? Wamaze ndakoresha amenyo. Ariko nzi ko buri muntu wese Ariko n'iryo cupa ryawe nyarimo rirava aka kagishizemo. Ari hehe mama Jire? Wa muhungu Ari hehe se Jire? Bimwe nakubwira ngo barambeshya se? Na oya, ntabwo ari we da. Niwe nabanje kwitegereza neza. Nabanje kwitegereza. Niko agakobwa urafata inzoga zijya mu kabari, inzoga z'ibyuma ntabwo ntuza. Dore umuhungu, umwana ngo ntuza. Reba, reba, ninginze yananiye. Mwana, mwana. Kirikari mwana wanjye. Mwana we. Yesu we, ibi ni ibiki wambere mwana w'agakobwa? Ninginze, reba, yananiye, yananiye. Inzoga yanjye. Niko kubikubwira. Amarikeri ama Yesu we, yo ni byose wabimara mwana. Aka kabari kabaye kahombye, umwana wanjye niwe ujya gushora muri aka kabari. Muri gusakuza. Yo, ayiwe. Habaye iki? Mwana wa Ninde wapfuye? Yabaye. Uyu ni umuhungu wa Rwema w'agakobwa. Habaye iki? Utaza ariya mafaranga kumwica. Ariko nabikubwiye, ntabwo urangarekera kumuha inzoga uranga. Ntabwo ucuruza abantu. Aka kari bundi ni ubwa mbere nkashemo. Njyewe iyo unzaniye amafaranga ngo baguhe icyo unsabye, Ni wowe unyicu nizere ko yakwishyuye. Wehe, anyishyura. Habaye iki? Dore andimwo 70,000. Wumva madamu? Habaye iki? Niba uri umugore, niba uri umukobwa, simbizi. Habaye. Sinkenera no kubimenya. Uramukora hano uko unyishyuye. Urakinisha mwene Rwema, muka Rwema. Nzanira. Uyu ni mwene, uyu ni umuhungu wa Rwema, arabizi. Nzaza kuguha kumenya ko umwana wawe nta kibazo kiri bumubeho kubw'izi nzoga wamwishyuye. Nzanira indi rwose. Akuzanira izindi sheri, ngwino njya kuziguha. Habaye. Ngwino tugenda mu rugo, inzoga zirahari, amarikeri, umva. Habaye iki? Muri firigo dufite n'amayoga. Ni iki? Byagenze gute? Inzoga kwa Rwema zirahari. Utasanga nkubicisha, nzabusanga rwongera kumusanga muri aka kaba, aka kabari turaziranye madamu, aka kabari turaziranye. Utazatubona aka kabari nje. Nibe ko numva mu Hanyura umwana wanjye, ariko aka kabari aka nkafiteho amateka, aka kabari turaziranye. Ngo munyegereye icyaka ni iki? Umwana wanjye agize ikibazo ndagaruka. Ubonye ukinisha, hari igihe tuzongera tugahura. Loveness, oh loveness, turagukunda.